Aka ni akandi kanya akeza rero mukunzi wacu, woba wahisemo twebwe, woba wahisemo kubana natwe kugira ngo tukugezeho byinshi tuba twaguteguriye kandi by'ingirakamaro bigufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Niba rero ari ubwa mbere tubanye, turagushishikariza gukora subscribe, share, like, comments kuri video zabanje kugira ngo tujye duhora tubana no mu bindi biganiro. Ariko nawe niba atari ubwa mbere tubanye, turaguhamagarira gukora like, share, comments kuri video zabanje kugira ngo twereke ko turi kumwe kandi ibyo tuba twaguteguriye bigufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Uyu munsi rero reka tubagarukire kuri kimwe mu bibazo bikomeye cyane biteye n'inkeke muri iyi minsi, ikibazo cy'umubyibuho ukabije abenshi bazi nka obesite. Muri iyi minsi rero ku isi ndetse n'ahandi iwacu mu Rwanda twugarijwe n'iki kibazo cy'umubyibuho ukabije uhitana benshi kandi ukagira n'izindi ndwara ziwukomokaho nazo zihitana abatari bakeya nk'uko tugenda tubibona buri munsi. Muri iyi minsi rero nanone nk'uko nari mbikubwiye, ku isi hose ndetse no mu Rwanda usanga abantu benshi babangamiwe n'umubyibuho ukabije. Ubushakashatsi bugaragaza ko indwara nyinshi ziri guhitana imbaga z'abantu muri iki gihe ziterwa n'umubyibuho ukabije. Muri izo ndwara twavugamo indwara z'umutima, indwara z'imitsi, asima, umugongo, umuvuduko w'amaraso uri hejuru n'izindi nyinshi tutabashije kurondora. Birashoboka cyane ko umuntu ashobora kwirinda ndetse akanarwanya umubyibuho ukabije. Umubyibuho ukabije hadakoreshejwe ubundi buryo bukomeye nka liposuction nk'uburyo busanzwe bukoreshwa butangwa cyangwa se bugirwaho inama n'abaganga. Hari ubundi buryo rero bushobora kubigufasha mu bworoheje budasaba ibintu byinshi. Hari ibyo abashakashatsi bavuga byagufasha kwirinda iki kibazo cy'umubyibuho ukabije. Hari ibyo tugiye kukubwira, harimo nko kurya imbuto n'imboga zitandukanye, kunywa amazi byibura litiro ebyiri byagufasha bikanafasha umubiri wawe kuvanamo ibinure. Gukora imyitozo ngororamubiri nabyo utabyibagiwe bishobora kugufasha ku buryo bugaragara kandi bwihuse. Kubahiriza igihe cyo kurya nturya igihe uboneye nabyo biri muri bimwe bishobora kugufasha guhangana n'uyu mubyibuho ukabije cyangwa se obesite mu ndimi z'amahanga. Ukwirinda gukoresha ibintu bikungahaye ku binure nk'inyama zitukura, mayoneze, amasukari nabyo bishobora kugufasha. Kuruhuka bihagije nabyo utabyibagiwe niba ufite iki kibazo cy'umubyibuho ukabije bishobora kuba byagufasha guhangana n'iki kibazo. Urakoze rero ko wumvishije bino bintu bishobora kugufasha guhangana n'umubyibuho ukabije. Utiriwe ukenera liposuction nk'uburyo bukoreshwa kwa muganga bwo kugabanya ibinure. Ibi ngibi ni bimwe mu bintu byoroshye kubona bishobora kugufasha guhangana no gukumira iki kibazo. Dore rero igisubizo cyo kugabanya umubyibuho ukabije. Mu gukemura icyo kibazo cy'umubyibuho ukabije,
ubushakashatsi bwagiye bukorwa n'abahanga mu by'ubuzima n'imirire bagaragaza ko imiti y'umwimerere ikoreshwa kugira ngo ibinure cyangwa se ikure ibinure mu mubiri kandi ibuze umubiri kubika ibinure byinshi. Hari imiti yagiye igaragazwa ishyirwa hanze n'abashakashatsi. Iyo miti rero nta handi wayigura, ushobora kujya muri farumasi kwegereye ukayigura, ikaba yagufasha guhangana na kino kibazo. Icyo bishatse kuvuga nta kindi ni uburyo bumwe bworoshye bushobora gukoreshwa aribwo twakubwiye haruguru, cyangwa se ukaba wakwifashisha ubu buryo bwo gukoresha iyi miti. Ariko liposuction yo ishobora kuba yakugiraho izindi ngaruka, ni nayo mpamvu abahanga bakugira inama yo kuba utagakwiriye kuyizera cyangwa se ngo uyikoreshe mu buryo bwo guhangana n'iki kibazo cy'umubyibuho ukabije cyangwa se obesite. Wakoze rero kuba wadukurikiye, wakoze niba hari wungutse jya muri comments utubwire ibyo wungutsemo cyangwa se utubwire ibigufashije. Murakoze cyane, mukomeze guhaha muronke.